uburyo bwo kubaga hatabayeho gusatura cyane umubiri usanzwe bukoreshwa mu mavuriro anyuranye mu Rwanda. Gusa kuri iyi nshuro ikigamijwe no kurushaho gusobanurira abaganga b'Abanyarwanda ibijyanye n'ubu buryo kugira ngo barusheho kubukoresha. Ni igikorwa kibera ku bitaro byitiriwe Umwami Faisal, ibitaro bya Kaminuza bya Kigali CHUK ndetse n'ibitaro bya Gisirikare Kanombe. Kinyana Maria Padua, umwe mu barwayi wabazwe mu nda, avuga ko uburyo burimo gukoreshwa ari bwiza cyane. Byambangamiraga kumva nasonza kabyimbye nyine nkaba na none nzi yuko kuba karimo ari ikibazo bagombaga kugasubiza mu mwanya wako. Bambaza ejo uyu munsi mu gitondo baraza baransezerera kandi ndimo gushobora kugenda ndarya neza, so numva ari byiza rero ari iterambere rihambaye. Nabi inkovuzi bazije kunda nini n'utuntu duto cyane. Ibi byo kubabazwe adasigarana igikomere cyatinda gukira binashimangirwa n'abaganga barimo Dr. Désiré Rubanguka, umwe muri aba baganga babaga barwaye. Sagere cyangwa kubagwa bigutera igisebe kigutera kubabara nyuma yaho ndetse ukanarwara igihe rimwe na rimwe igihe kirekire. So uburyo rero ni uburyo bushyashya busanzwe bunakoreshwa n'ahandi naha mu Rwanda bwakoreshwaga ariko atari cyane, kugira ngo abarwayi barware igihe gito bagire ububabare buto bukeya nyuma yo kubagwa kandi bagakira vuba bagasubira ku mirimo yabo vuba. Dr. Kayumba Edgar, umuyobozi mukuru w'ibitaro byitiriwe Umwami Faisal, avuga ko ikigamijwe ari kubaga umubare munini w'abarwayi. Twabukoreshaga cyane cyane ku ndwara zo mu nda, ariko ugasanga wenda mu kwezi mu gihe tubaga abarwayi barenga 500 zigakoresha ku barwayi bari munsi ya 50, munsi ya 10% y'abarwayi bose babagwa. Twabukoreshaga nanone mu ndwara zo mu ngingo cyangwa se ibyo twita orthopedi cyangwa se arthroscopy, hamwe babaga mu mavi, mu matako, mu ntugu, ariko nabwo bitari cyane. Icyo twifuza ni uko abenshi bashoboka babagwa biciye muri ubu buryo. Indi ntego y'iki gikorwa kandi ni ugusangiza ubumenyi abaganga bo mu Rwanda, kuko nk'uko bisobanurwa na Dr. Taufik Ben Adi uturuka mu gihugu cy'Ububiligi, kwiga uburyo ngo ntibyoroshye. These techniques are quite difficult to learn. Muri ubu buryo ni kimwe mu bintu bigora kubyiga. Turi hano kugira ngo twunganire bagenzi bacu b'Abanyarwanda. Muri iki gikorwa barabaga kugeza ku kigero bashoboye, natwe tukaza tubunganira. Igishimishije ni uko abaganga b'Abanyarwanda turi gukorana muri iki gikorwa ari abaganga bashoboye, bazi ubwenge kandi bafite ubumenyi. They have also a very good knowledge. Mu gihe cy'icyumweru biteganijwe ko hazabagwa abarwayi 150 n'abafite indwara zo mu nda, izo mu ngingo, izo mu miyoboro y'inkari ndetse n'indwara z'abagore. Karine Mutoni, i Kigali.